reka mbasuhuze kandi mbifurize kugira ibihe byiza aho muri hose. Nizere ko mwiriwe neza, nizere ko aho muri amahoro. Niba kandi hari nawe bitagenze neza, ni ukwihangana mwese tuba tugenda tubazirikana. Hani ku Ibendera TV rero ndaje muri studio mu nkuru zitandukanye tugiye kugarukaho. Turabwira ko none mu karere ka Rubavu haturutse inkuru ibabaje ivuga ko umuyobozi wari usanzwe uyobora muri ako karere yatawe muri yombi akaba akurikiranweho icyaha cy'ubujura. Turayigarukaho ku buryo burambuye, hanyuma kandi turababwira ko inteko ishinga amategeko y'u Rwanda biciye mu ijwi rya Depite Mukabalisa yatabarije abana bafunzwe bashishikarizwa kwemera icyaha. Ngizo rero inkuru tugiye kubagezaho, birumvikana ntago twazinjiramo tutabanje ngo dufate umwanya tubashimire ubyo mugenda mubana natwe mu nkuru zitandukanye tubategurira tukanabagezaho hano ku Ibendera TV. Ni by'agaciro, biradushimisha, niyo mpamvu munsi ku munsi tubazirikana. Turasaba ko namwe mutarakora subscribe kugira ngo mwese tubane mu murongo umwe, dusangire izi nkuru nta n'umwe ucikanwe. Nitwa na Cretine Hirishwa, ni ku Ibendera TV, ikaze. Mu ntara y'Iburengerazuba mu karere ka Rubavu haravugwa inkuru y'umuyobozi w'umudugudu wo mu murenge wa Nyakiriba mu karere ka Rubavu akaba ari mu maboko y'inzego z'ubutabera nyuma yo gufatanwa inka yari yibwe umuturage wo mu wundi murenge. Watawe muri yombi yitwa Ndagijimana, akaba ayobora umudugudu wa Rushubi mu kagari ka Gikombe mu murenge wa Nyakiriba. Akaba yafashwe kuri uyu wa gatatu tariki 30 Ukwakira muri uyu mwaka 2024 nyuma yo gusanganwa inka yibwe mu murenge wa Mudende. Iyi nka yafatanywe uyu umuyobozi w'umudugudu wa Rushubi ni umuturage witwa Alphonse Nsengiyumva usanzwe atuye mu mudugudu wa Nyabishongo mu kagari ka Andoranyi muri uyu murenge wa Mudende. Amakuru y'ifatwa ry'uyu muyobozi w'umudugudu yanemejwe na Sinabakeka Jean Dodier, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umusigire w'umurenge wa Nyakiriba wafatiwemo iyi inka. Uyu muyobozi avuga ko nyuma y'uko umudugudu asanganywe iri tungo yahise ashyikirizwa urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mu Rwanda RIB kuri sitasiyo ya Kanama. Gusa uyu muyobozi avuga ko bataramenya amakuru niba iri tungo ryasanganywe umukuru w'umudugudu ari we waryibye cyangwa akaba akorana n'abajura bakaba bari musigiye. Uyu muyobozi agira ati ariko yashyikirijwe RIB sitasiyo ya Kanama, ubu ari gukurikiranwa. Ni ubwa mbere bibaye, nta bujura yari yaraketsweho na rimwe. Inka yari yibweyo yasubijwe nyirayo. Uyu muyobozi w'umusigire yibukije abayobozi bagenzi be ko bagomba kuba intangarugero mu myitwarire iboneye, by'umwihariko bakirinda ingeso nk'izi z'ubujura zikekwa kuri uyu mudugudu kuko bitanga urugero rubi mu maso y'abaturage baba abayoboye. Ni ibintu rero bibabaje cyane. Ntago turi bubitindeho kubera ko birumvikana umwanya munini turaza kubaharira mwe mudukurikira, undi muze kugenda amuduha ibitekerezo byanyu. Ese koko birakwiriye? Ese uyu nguyu icyaha kiramutse kimuhamye akwiriye guhanishwa iki? Reka twihute rero tugere no ku nkuru yindi ya kabiri twabateguriye tugomba kubagezaho. Iyi iravuga ko Depite Mukabalisa yatabarije abana bafunze bashishikarizwa kwemera icyaha.
Depite Mukabalisa Germaine yagaragaje ko ikibazo cy'abana bafungwa abakekwaho ibyaha rimwe na rimwe batabikoze bagashishikarizwa kwemera ibyaha kugira ngo bagabanyirizwe ibihano gikwiye gukemurwa mu maguru mashya, kuko ahanini biterwa n'abunganizi mu mategeko batabaha umwanya wo kuganira ku madosiye yabo. Amategeko ategeka ko umwana, ni ukuvuga umuntu utaruzuza imyaka 18 y'amavuko ukurikiranweho icyaha, agomba kuba afite umwunganizi mu by'amategeko kuva mu ibazwa kugeza ari mu rukiko. Ku bana badafite ubushobozi bahabwa abanyamategeko babunganira ku buntu rimwe na rimwe, bikozwe n'imiryango itari iya leta irengera uburenganzira bw'umwana cyangwa bigakorwa ku bufatanye na Minisiteri y'Ubutabera. Depite Mukabalisa yatabarije abana bafunzwe bakaba bashishikarizwa rero kwemera ibyaha. Depite Mukabalisa Germaine yagaragaje ko ikibazo cy'abana bafungwa abakekwaho ibyaha rimwe na rimwe batanabikoze gikomeje kugenda agihangayikisha. Agira ati gikwiriye gukemurwa mu maguru mashya, kuko ahanini biterwa no kuba aba bana baba batahawe umwanya. Raporo ya Komisiyo y'Igihugu y'Uburenganzira bwa Muntu yo mu mwaka w'2023 2024 yagejejwe ku nteko ishinga amategeko y'imitwe yombi kuri uyu wa 30 Ukwakira muri uyu mwaka w'2024, igaragaza ko mu igenzura komisiyo yakoze mu igororero rya Nyagatare abana bagaragaje imbogamizi iyo kutajuririrwa na abunganizi bitewe n'uko amasezerano y'abunganizi bahabwa amara umwaka umwe gusa, kenshi akarangira urubanza rw'umwana utarangiye. Ikindi kandi bavuze ngo nuko udasurwa n'abunganizi babo ku igororero ngo baganire ku manza zabo, usanga bavuguruzanya imbere y'umucamanza no kuba abunganizi babashishikariza kwemera ibyaha rimwe na rimwe batanakoze, babizeza kugabanyirizwa ibihano. Abadepite mu nteko ishinga amategeko rero bakaba bavuga ko iki ari ikibazo. Aha niho Depite Mukabalisa Germaine yagaragaje ko hari aho abunganizi bashishikariza abana kwemera icyaha batanakoze, asaba ko bikemurwa abana bagahabwa ubutabera buboneye. Aha uyu mudepite agira ati batugaragarije ko harimo ibibazo by'uko bariya abana batabona abunganizi bakwiye. Ni ikibazo kimaze kugaragara imyaka 5 kigaruka buri mwaka, ndetse harimo n'ikibazo kigaragara ko abana bageraho bagashishikarizwa kwemera icyaha kenshi batanakoze kugira ngo bagabanyirizwe ibihano, kubera ko nta mwanya uhagije baba bafite wo kuganira n'abunganizi babo. Depite agira ati nagira ngo komisiyo yitubwire iganira na Minisiteri y'Ubutabera babonye kizakemuka gute, ko komisiyo yagaragaje ubwayo ko bimaze imyaka 5 muri raporo zayo. Perezida wa Komisiyo y'Igihugu y'Uburenganzira bwa Muntu Umurungi Providence yavuze ko Minisiteri y'Ubutabera imaze imyaka isinyana amasezerano n'urugaga rw'abavoka, ariko abo bunganira abana bakaba bari ku rwego rw'ubujurire. Agira ati mu nkiko zo hasi bafashwa n'imiryango cyangwa abavoka b'ubuntu baha abo bana, ariko nk'uko twabivuze bitewe n'icyaha umwana yakoze urubanza rushobora gutinda bitewe n'igihe banamushyiriye kuri gahunda. Icyo Minisiteri y'Ubutabera ikora iha amafaranga urugaga rw'abavoka rukagirana amasezerano n'abanyamuryango babo. Icyo twasabye Minisiteri y'Ubutabera ni ugukurikirana urugaga narwo rugakurikirana abavoka baba basinyanye amasezerano. Ni ikibazo kimaze imyaka, biracyakomeza gukurikiranwa. Minisiteri y'Ubutabera mu Rwanda yasabwe gukemura ikibazo cy'abana batunganirwa uko bikwiye, bakazajya abunganirwa kugeza igihe imanza zabo zirangiriye.
ni ikibazo rero gikomeje kugenda agihangayikisha, aho abadepite basabye Minisiteri y'Ubutabera kugikosora byanze bikunze, abana nabo bagahabwa ubutabera bwuzuye kandi buboneye. Ni nyuma y'uko hirya no hino abana nk'aba ngaba bakomeje kugenda bagaragaza iki kibazo, nk'uko abadepite babivuga ko kimaze imyaka 5 yose kigenda kigaruka cyongera kigaruka. Twizere rero ko kizakemuka. Reka tugane ku musozo w'izi nkuru, nizera ko zikomeza kugenda zibanogera, ari nako kandi dukomeza kubashimira mwe mubana natwe. Turabasaba gukora like, share na subscribe kuri channel yacu kugira ngo dukomeze kubana tunasangira izi nkuru tubategurira tukanabagezaho. Nitwa na Christine Ntirushwa, ndabashimiye cyane, mugira amahoro n'amahirwe, Imana ibarinde.